vuge ku muntu Rocky. Yego. Rocky Kimomo yemeye amafaranga miliyoni. Mhm. Ariko mwebwe ko abandi bakuri baraga mu masengesho. Abandi bakazikura kwa kuri baryangombe. Abandi bakazikura muri za nyabingi zabo. Aya mafaranga ni pasu pasu. Yego. Kuko yari yarabyaye kubagore babiri. Hano ndabona baratanze 500,000 ariko ubwo niko bari bifite. Oya. Oya pe. Baguri umuntu siko yari yaremeye amafaranga. Ehe. Muri kumva Sibo FM byumvikanira kuri 98.7. Ikiganiro ni Sibo Morning Live aho tubageza ha makuru agiye atandukanye ndetse nari kwandikwa mu mihanda tukabagezaho n'inkuru ya kasa mutwe. Ibintu rero biri muri iyi mihanda n'uyu atuyakundana n'uyu bose barahahurira. Umwe hatanze unduha musanze ati ushe gukora iki ku mugabo wanjye ati nangirega n'uwanjye. Undi nawe yegura rakrete ngo arayimukubita yikwepye ifata mu kirahure. Ikirahure rero ibyamenetseho umujinya wa mukobwa wundi yazanye yahise afata bya birahure ngo agenda abaga uko uwo mukobwa mugenzi we. Arega reka mwubwire ubwo tukibaza nkuko aba yakubwiye ngo aba bantu baramutse bahasize ubuzima mu byukuri mwambwira yuko bazizanyije iki. Iyo umuntu akubwiye ngo ngiye ngo mfite tonto w'umupolisi cyangwa w'umucamanza bumva ikintu akubwiye. None se kuba ufite tonto w'umucamanza bivuze ngo wikore icyo ushaka. Kandi jya wigendera muri iyi mihanda nimba udafite tonto, nimba udafite sogokuru wawe, nimba udafite ceceka, hari abandi bana babafite. Ku buryo njya kwigira akagarara azagukura iryinyo. Aya ndirimba ngo nakwicaje aho benshi barirango uranga bigira akagarara. Yego. Aba bakobwa azagukura iryinyo namara kugukura iryinyo birakureba. Harya ubu ngubu abantu bakuru iyo bakuye amenyo ntiyongera kumera. Wapi. Ntabwo bagira byabe ni ngo munyi wa nyamanza. Ibyo bya munyi wa nyamanza. Eh ariko icyo kintu kigeze kikubaho. Reka ndikukure turebe ko munyi wa nyamanza sazari kugarurira. Ntabwo bikibo. Rero abatanze amafaranga mwarakoze cyane. Ubu liste mfite aha umuntu witwa Coach Gael yari yemeye miliyoni 2 yarazitanze. Tellers nabo barayitanze miliyoni 1. Rocky ni utaratanga yarataratanga icyo gihe ndibaza n'ubu. Crema miliyoni 2 yarazitanze. Platinum miliyoni 1 yarayitanze. Froza miliyoni 3 bemeye barazitanze. Ahubwo Philip ita muri The Choice Live kombona hari 500,000 kandi baremeye miliyoni. None se nimba ari bwo bushobozi yabo. Oya bayatanga ya n'ayandi. None se ariko se nimba ari bwo bushobozi. No kuvuga ngo hanyuma GC Collection hanyuma ari yakuru guturuka muri Romemo ndetse na okay. Nari. Abana badashobora kandi bajya bavuga ngo umwana yica inyoni bangana. Sikuva ajye gukora ibintu batari buze ku ngo nuko biri aho ngaho. Batamu bobo. Aya kwanze mubaze. Ikiz. Aya mafaranga babahaye. Aya mafaranga ni pasu pasu. Yego. Kuko yari yarabyaye kubagore babiri. No kuvuga ngo hari Fifi na Sharifa. Fifi rero niwe mugore mukuru. Sharifa ni umugore muto. No kuvuga ngo ni gahunda ya tura. Tura tugabane ariko ara naho wanga bimeneka irimo nta irimo ni pasu pasu ni tura tugabane gusa nta buret nimba ari 500,000 umwe nabiri ni 5 nda 25 nimba ari miliyoni 5 nimba ari miliyoni 1 ni 5 nimba ari miliyoni 10 dore ko buhamaze gutangwa asaga miliyoni 13,500 yatanzwe yose hamwe. Oya yose amugwe ni miliyoni 16,600. Eh haraburaho miliyoni 2 n'500,000 kugira ngo zuzure 17. Eh okay. Ukorumva nk'iso kiso zagize zabonetse
barakabana nimba ari miliyoni zatanzwe baragenda bahite bapasura ubwo Philipita uzuza miliyoni yawe nabaro ngo zirabazibaye 14 hari undi mu mama eh hey. Hey, sha ndamwibuka hari umu mama isheje yahamagaye ko nipari mu diaspora akuskwi mu mama nari mwibagiwe di erega cyane ari mpanuye gutya ndi kureba wagwana mvuge ni nibiki biri kujya mbere hano ko bibeshye ntibayatanze hey cyo kuri abayemera abantu bakuru ntago nari gusakuza kabisa ko abantu bakuru bo bazi kwihigira ariko ku kintu kijyanye n'umwana twahagwa Ne bamuha amafaranga kabisa imana ibaho umugisha cyane ariko abantu batazatanze kabisa naya ni sawa agusa igisabwa kandi nyagasana bongere ikintu gisabwa kuri aba babyeyi aha mwakuye nituzumve ka aba bana babuze minirivari none se bana yibura baza bakabibabwira nishira muzabimenye reka rero nkubwira ibintu bibisige bera mu mihanda ubu ni umva ko nk'ibigo bigaho ubu birabizi yuko nizi nkuru nabo bari kuzisoma ego cyane barabizi rero bazi yuko aba bana bafite faranga ry'ishuri minirivari hari nta kibazo cyane ubwo nimba mu gihembwe bicira 300,300 no rugero muri kubyumva wenda sinza aho biga barabara kuva mu mbere wenda kugeza mu gatandatu cyangwa primaire bayisoje sibyo ubwo minirivari rahari ubwo kizaba gisigaye wenda ni hazabura nka Bulldog yakoze igitaramo cyangwa nande nande tugashakamo none haya secondaire sibyo se none se hari ikigo nimba nibuka kigeze kuvuga ko kitanze ngo kugeza buretse ntukivuge turi ku rupfu rwa bagiye gushyingura buretse gato ariko buretse umbarire ndo rivuga kina eh ngaho nyongorera na undi muntu nyine ntuki vuga izina eh nyine nyongorera kiravuga ngo ikize ariko niho wanyongorera izina utangiye kuntanga mu mashyi no mu mudi nyine mbwire kiravuga ngo icyo kigo ngo twebwe tuzishyurira abana ba Jepoli kugeza barangije primaire eh apo ntuki vuga oya nanjye namise nyibuka mise nkurura n'ahantu babivugiye babivugiye ngo ndumve kubyemera ubwo se bari barimo bamamaza oya ntago bari bari kwamamaza ariko twari mu rugo ndashaka kubaza abantu mwemera ibintu ku rupfu cyangwa mu bukwe oya reka tube turi ku rupfu iyo mutabishyize mu bikorwa noneho hari ba famiye ngo batonto ngo ba anko ngo ba anti ngo sister ngo ni law ngo ntenda bante ariko izo zaidira mwazaje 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 zisubije mwazikuye ugasanga umuntu agiye gushyingura babaye none hari ikintu bita ngo uyu mwana ngushyinguye se ngushyinguye nyina ngushyinguye nde nguyu ngo turamuhanga inkura cyobo nimba ari inkura rwobo ubwo mwebwe murabizi muzi kubisobanura neza murabiturusha ibi bintu bimera nk'amasigara cyicaro cyangwa amasigara gihagarara cyangwa amasigara zika ugasanga umwana aravuze ati uyu mwana ushyinguye se turamuha inkura cyobo ibi nibi ndamuha inka ndamuha umurima ndamuha isambu ndamuha iki asanga nimba anabikoze ubwe anabikoze ntabishyire mu bikorwa akabivuga ntabishyire mu bikorwa kubera iki mujya kuvuga no kwishungereza hejuru y'umuntu yapfuye kwere hariya muzi ko bari ugushinyagura rero babazi yuko mujye mwemera ibintu muzakora kuko bajya bavuga ngo utarashyingura mu ibanga ry'umusozi agira ngo guhamba ni uguhambira kabura tangiye ni ukuvuga ngo rero nimba ugiye kujya ku rupfu umuntu yagize ibyago umuntu ya umva maze muzi kuyerekana ye nibi inka kandi ugasanga wowe ntayo ufite
yego da ngo tuzicara nka famiye ngo tumwemereye ngo ngo ikiniki ngo tuzicara nka famiye ngo tubiganireho ngo turebe icyo umwana icyo tuzabaha ngo tu ngo nimumara kuruhuka ngo mwumva ngo mwashyize umutima hamwe yego muzaze ngo cyangwa ngo tuzaze ngo ugasanga murahitamo iki umwana yarafite nyina gusa na se yarapfuye ugasanga baraho uyu guyu yari murumuna wanje uyu yari mukuru wanje uyu yari data wacu uyu nguyu umwana we nzamurerera nzamurera arajya mu banje hey allo kandi twamara gutandukana yego komana kumva ngo ubu rero mbabwira ngo rwose aho uryamye ngo wumve yuko ngo duhari ngo umwana wawe ngo tuzamwitaho ariko no kumuramba utavuga ngo rwose ngo mwabantu umwe ngo uyu mwana mureba uruhinja asize ngo aba bana ngo tugiye kureba ukuntu babaho bige neza iyo hashize amezi atatu abana mukubitana imitego mu masangano y'inzira bari gutoragura amashashi abawe bari gutoragura amashashi abawe bari muri kwasiteri bari kujya kwishura ngo nabanye neza na papa we ngo nabanye neza na mama we ngo hari ibintu mugomba kujya muceceka mugatuza kwa muba muzi ko mutazabikora abantu baduhamagare kuri telefone batubwire kuri iki kintu nimba jewe nimba ibi bintu mwebwe mane nyagasani nimba hari ahantu ibi bintu mwabyumvise mugasanga uko babivuze siko byagenze umva bare ntuze kuvuga izina ry'umuntu hano rero dusigaye dufite abantu nabo babaye abanyamihanda reka tubagaye tugaye abantu bemera ibintu haba mu bukwe oya ibyo ubukwe birekesha jya ku rupfu reka tujye ku rupfu umuntu arapfuye apfusha umuntu asize umwana we ngo ngakewe sha rero barabivuga humva jyewe akeshi jyewe sibashaka no kumva biriya bintu baba baduhira batera isesemi gusa halo Hello. Yes, waramutse neza. Eh. Igitondo cyiza. Mm. Mukongo. Ego, show. Umeze neza. Ekuraho, ejo. Enye abayana ni ibaze uramubwiye umeze neza. Eh. Sikize barumuna ni yako ko? Yego, narabikubwiye. Bitese mwami kazi. Ndaho meze neza. Eh. Kano bashe imihanda ari hatari. Mbwira wowe ariko rero ubundi wowe ni cyo mwemerera iyo bigeze ko umwana babikurikirana waraye oya diruka kuko nkurikije aho wabihereye iyo bari danje nta muntu abikurikirana cyarahaye agaciro abo bana bishyuye wajye ko ngo mubwire iki aba bantu bajya kuvuga ku rupfu umuntu yapfuye bakavuga ngo bazarera ugasanga umwana ari kugenda atoragura amashashi mu muhanda we ari muri kwasiteri ajya ku ishuri cyaje radi baba barimo kwikina cyane reka ngo urugero rwa hasi yego cyangwa data wacu aha ni umukire kuko atunze n'imodoka aho ngaho mu mujyi wa Kigali aratuye yego umunsi umwe yagwaje umusaza wanjye umurikira yego muguza ibihumbi 13 ubwo 13 byarimo wenda nko kwishyura mitiweli kuko icyo gihe ntabwo twe twatanze mitiweli yego arangiye ambwira ngo ni amafaranga afite anyuma n'inote y'igihumbi icyo gihe nagiye kwikorera mudasobwa idafari ryari ifaranga mbona ibihumbi 5 ariko biza kurangira uwo mwana abuze ubuzima icyambabaje kurushaho nuko yari yaritanze ibintu ku rupfu rwa mama ariko nyine uva ayo ni amateka bambwiraga ko ku rupfu rwa mama sinari maze uwo musaza wanjye yapfuye yazanye isanduka y'ibirahure isize verine azana abakire bari mu modoka ngo baje gushyingura uzi icyo nakoze twafashe za mbaho nyine nk'umuryango ya sanduka yongeye arayikora ayisubiza i Kigali aba bana ni abamukuru wanjye ni abakundaga nzabafasha bizagenda ukunuku mu kwiga ntacyo bazabura rwose ariko se ko nabuze ibihumbi bingahe byo kuvuza musaza wanjye akazana iyo sanduka yari ayijyanye kujya kuri ba mama wacu ahubwo n'akarima kasigaye ntibatangiye kujya baburana ngo reka nta mugabane yari afite amashambu bakayariganya gutyo yego ubwo ibyo yesi ni danje niba kugira ngo birize batazakora suko
bagende bavuge ngo tuzamukore kingi kibatazagikora. Bari hatari jera. Ni hatari shura koze cyane. Ni mumva ariko niki cyabahim kandi sha ugasanga bafite umuntu kucyaro ntiwigeze umugera ngo umushyire na kawunga ubunoneho umuceri wageze ku 50 ntiwigeze umusura rwaye ariko arapfuye uramanutsurira n'amajama n'ibiteteyi nisa nzamuriro muricaye kandi icyamba kundira muzi kwipendekeza ngo mushyire ngo ndavuga baba bicaye imbere eze kubabaye ntababara ntababara none se mwaramutse allo ariko telefone zanyu zabaye iki nukuri mwabantu mwe ibi bintu birababaje kandi biteye nagahinda kubona ukumva ukabona umuntu arahagurutse Hallo. Hallo. Ya mwana mutse. Waramutse neza. Igitondo cyiza. Nawe kandi yegera telefone ntabwo ijwi riri kuza neza. Okay, ni Trump Rwanda no kicukiro mu Kagarama. Yego yego. Hanyuma rero hari ikintu cha kubivugaho kuri ingingo. Yego. Sasa hari abantu hano hanze bakeneye gukora izina cyangwa si foto. Cyane. Hanyuma kujya kuvuga ngo wemeye ikintu uzi yuko utazasohoza ese uribaza ngo iyo foto ufatiye aho ngaho wemera ikintu utekereza yuko bitazatangazwa ko wagitanze cyangwa utagitanze yegora hanyuma kugira ngo tuzajye kugira ngo rya zina ryawe wari wandikishije tujye kurisiba ahubwo tunarisibe nabi wabiretse kubivuga tukakumenya uko twari tukuzi ukigumira uko nguko urugero reka mvuge ku muntu Rocky yego Rocky kimomo yemeye amafaranga miliyoni agiye gutanga atanga 500,000 ese byibura kuba wemeye kuvuga ngo nzatanga aya ngaya ukaba wubatse izina igihe ubonye ayo make utazi utubwira uti impamvu ntanze ya nuko byagenze gutya ko mbere ujya kuyatanga uba waratanze impamvu uzatanga yo yose kuki utadusobanurira mu by'ukuri aho iyo utanze adahwanye nayo wemeye twebwe upublike uko tugufata tugufata yuko nkaho wiyemeye ukiyemerana ibyo udafite mu by'ukuri si uko tuba twagaye uko batanze nyine baba batanze uko bifite ariko se iyo ugiye kwemera ikintu nyuma urahomba ukavuga ngo nawe mbyerekana nge makeya ikindi hara uriya madamu mwari muri kuvuga wo mu diaspora ngira ngo niba nibuka neza ubanza yaravuze ko azatanga miliyoni 3 yego muri miliyoni 3 twagiye kubona tubona niba amaze gutanga make ya hari ngira ngo yaravuze ngo azatanga mu byiciro ariko nanone nkashimira isibo muri rusange yego muri abantu bakoze ubutwari kandi ntekereza yuko iyo mutaza kubyinjiramo ari amafaranga ntabwo yari gutangwa mu by'ukuri murakoze cyane tuba turi kumwe igitondo cyiza murakoze nawe igitondo cyiza habisibo morning live habisibo la dad umva ndabireba nkabumva nkumva kuntu abaturage nibo babansotorera kuko iyo mubivuze turabyandika tukaza twese hanyuma sha mana we mwigize baba noneho rero mana abantu mukunda kuvugwa uriya mwana uduhamagara tubwiye ngo twaramubwiye ngo subize iyo sanduku yawe cyo kuragewe nana kubwira nti genda subiza iyo sanduku turamushyingura mu byacu cyane ariko nibyo nibyo umwana wa musaza wanje ye ndabakunda nicho bakundira yo mwaramutse neza nawe witwa nduherereye ariko ndakwemera cyane wa mugabo we urakoze cyane kakini Emmanuel mbere mukerekanya gatare mu njya karangaze Emmanuel eh abantu ba karangaze turabasuhuje mwese aha no kuba hesa sa ya topic ni wazina byo cyane abantu muri minsi abesha tes cyane ageze barabe cyane bavuga ati ndi mu bandakaniye mirari bavuga ati mbe babone ko ndi umuntu
umugabo ushoboye ariko birutwa nuko bazereka turavuga cyane kugira ngo zitandukanye zasaza ngiye gutya gihamya hari erundi hari umuntu kwaguze arapfa nyina cyane yego haza haza umukire w'ikigara aho ngaho yego umufamiliyeri aravuga ati rero abana ugiye yende data wabo yego rwose abwira nyine umugore wari usigaye uwo mugabo nyumva ndetse ni data wacu mbese abwira umugore nyine usigaye pfusha umugabo wambwa ati yewe abana amashuri ndahafasha kwiga ati kandi cyongeyeho mufite bije yo kubaka inzu isakandari remerete n'inzu yanyu mwenda kubaka ku muri n'injyanye twenda kuvugurura mbega reka buri mbere cyane mu mujyi dushaka kubaka mu mujyi aravuga ati njyewe mbere yuko nizabafasha iyo nzu kuzura mukayisakara ibintu bikagira neza ubona jigine twarabyemeye barabyandika yuko abivuze cyose ndatanga ku kazi kanjye nagiye kuko njye mfite akazi nikoragiye uwo ngubwo ndangije hashyize nyinshi umutekano arambwira ati se aho ni nyine ngo hagize ibyago yego akaramubwira ko asize nyamwira ngo turyamane ngo ngwiki ngo basi ngo baryamane ngo niba kigamubwira ngo ati turyamane nitaryamana ntabwo nzabakora ibyo navuga ntabwo nzabona ibyo nzakora ibaze ati nyine nambwira ko umuntu n'umubyeyi koko yumva ibintu kuko bikwiriye koko ndamubwira umuntu mu rugo mureke nihorere ihungana n'umuti ishaka ndi twayubaka n'uwo twabyemeje twabikora byose nta kibazo rwose ndamubwira ati niba ashaka kuryamana nawe nihorere kuko wowe unazikubwiye ni ugutwara ahubwo bukomeye kuba utarabyize ibanga ryawe umuntu mukuru ukabwira abana nkatwe tutanabikunze kuri tugiye nihorere tuzabyubaka nta kibazo ubusuruga n'inzu twarayubatse ku mbaraga zacu ku mafaranga yacu yaruzuye twanayitashye urumva ikindi urumva abonye nuko nawe ntabwo se navuga izina rye ko nabandi zaba zigaragaye nabi hamwe nuko twapanze gahunda yamuha amafaranga ibihumbi ijana ariko nyamuha nyine nta nyandiko ntacyo hari umwana ndanga ngo amuhe producer amukore indirimbo arangije arambwira ati muri umunyamakuru uzabinjiramo nubwo mwihereza amafaranga ibihumbi ijana nyamuhereze nyine azayamugire ndayasunika ndamuhereze umunyamakuru ati nzakuyabona telefone ayikuraho n'uyu munsi yahise akugoroka iyo ntibitwaye imyaka itatu yose biri muri bije nubwo aho ngaho atarahombeje umuntu cyane ubwo se we yavugisha ukuri ko azabikora byakugenda bite ariko umuntu ntabwo nzi ko yabikora kandi rero n'inshuti yanjye umunyamakuru nawe mbuzi ndetse atahemuka kuva yabikora niyo mu telefone n'umuntu asutamye na mutego w'abana we cyane kuba nyirubugome yagiye mu rugo abantu benshi barahemuka cyane bikomeye byo muvugana nka kubeshya cyane cyane ku rupfu cyane rwose unawufite umuntu ararwaye kwa muganga barabizi ko muri kwa muganga ntibaje kubasura kwa muganga urabizi ko umuntu yamuhuye kwa muganga aba yishyura amafaranga y'ibyo kurya agira ubuhagura ibihiye ntabwo niba afite atatu rimwe atashyira amafaranga bagure ikibabeshaho aho bari ariko bakunyoka na kashi n'umwuka bakaza biruka bakahurura makaza biriza atera mwese twamukundaga we yashyira mbwibi n'ibi hari n'ababeshya ariko ntihababeshya ni ukuri yashyira mbwibi n'ibi hari abantu babeshya ngo yasize amubwiye yuko nyine agomba kumwitira ku bana ntabwo ari byiza abanyarwanda tugira umuco tugira urukundo rwose tugira urukundo tukagira umuco w'ikinyarwanda turana nk'abanyarwanda ikintu cy'inyamaswa cy'abanyamahanga tugira urukundo dukunda ntitubugishe ukuri sibyo pe tubugishe ukuri butari mu byajya rwose urakoze cyane none se ko nshaka nimero yawe ndebe barabuze nimero yawe yande nimero yawe wowe nimero yawe ntaribi iyawe ndi kuyireba ahangaha ndaza kuguha iyanjye ntabwo rero ntabwo urwaye ufite ikibazo ntabwo urabikora
Uje kuri Instagram uye. Uje kuri kuko nshobora kuvuga hano hari utayikeneye. Uje kuri Instagram page yanje nitwa Jihad _2022 ndayiguha. Ngo turyamane ngo kugira ngo nsoze ibyo nemereye kurupfu. Ariko abanyarwanda mugira competence. Nashobora kumenya ubusobanuro bwazo nawe. Eh, nahari baraga bazikora. Ariko mwebwe ko abandi bakuri baraga mu masengesho. Abandi bakazikura kwa kuri baryangombe. Abandi bakazikura muri zanyabingi zabo. Abandi bakazikura ku myizerere n'imyemerere y'idini. Ni hatari cyane, ni hatari cyane. Ariko rero nyine abantu aba ariko reka nkubaze. Umuntu ubasha kuryamana n'umwana w'imyaka 5. Uya ntago baba uko kuryamana gusambanya umwana w'imyaka 5. Wowe urumva kukubwira ngo wampaye mwagusoreza ariko ndashaka kumenya mwabantu umwe mpabarire babaze kujya kwiriza no kwemera ibintu mutazakora kupfu wagiye wicicikira ubu umuntu ntibukibaho hari icyo bita ifoto. Allo isibe fema no. Allo ja karami ewana umaze kumutima kabisa. Aye okay ndumva ka ngote story yego mpano ari umuntu ejo bonese gupfa muri famiye ni data wacu yego ariko ni wako akundi umusore yigendera nyine kintu umusore akazagaruka nyine ejo yapfuye ejo gupfa sorry yera baje kumuhamba sorry yego baje gushyingura buriya yigiye kwihigira umugati ariko cyo gihe afite umwana yasize kwa nyina yego ne yagiye nyine ntibyamuhira arwara atarapfa none haje ararwara ngo uwo mwana asize kwa nyirakuru niwe amurwaje abagrafere bibiri ntabwo bahageraga kandi afite amafaranga akaba yanaturanye nangije apfuye uwo mukuru we ibisanduku barisiganira n'umuntu akiryamye ku gituro ibababaza n'umuntu umwambika baramuzanye gusa bisanzwe tutari nk'umuntu ugonzwe bamushyira ku mva isanduku bayigira amagambo arahagaramye aho isaze kumugwaho kandi bose bafite amafaranga buri wese wemewe ubwate n'imihanda yihangije nyuma isoni zirabyica muri bo umukuru we arayikoresha uwo mwana wiwe yasize yabyaye yasize icyo gihe niwe amushyingurwa birumvikana yihangije bamwemereye ariko inkura cyo uwo mwavugaga mbaza ngo byanyuze nyuma yarahindukiye aramubwira ngo ujye ubushe kano kantu bakwemereye kugira ngo nihishe amafaranga natanze kuri bibiri urumva agahinda umuntu w'umugabo mukuru wawe kwe kujya kuvuga ngo ibintu bemere kambinyage umwana ngo mbigurishe kugira ngo nishyure yekora isanduku ya 20 ni mu cyaro wenda reka tujye tugura icya 30 abantu bishyigiye baza kwitabaro bahaze rwose bamaze kushyamo agacupa cyangwa se ibintu ntazi bariye bakaza kwiga basinda umunezero wabo bakaza bavuga ubugambo kandi ntabwo bazi kubabaza abantu rwose ngo nemeye amakaye wamugera imbere ngo sinkuzi so ngo isose ngo wajya muri muryango ukabiguha se wowe kandi ajya kubivuga ntabwo umuntu wamushyizemo isasu ngo ubivuge bajye bemera ibintu bazashobora gukora n'ibiriya byandika ngo n'ibiriya bivuze ngo ujye wikora umutwaro umuhanyije imbaraga pe ibyo umva ibyo bintu ushoboye ibyo ukora niba halo cyokora mana nyagasani mwabanyarwanda mwe mugenda kwirirwa mujya gushira umuntu yapfuye ngo mugiye kwirwa muvuga ngo tuzarera aba bana ngo tuzakurikirana ibi n'ibi ngo erega ngo twagendanye inzira ngo twinjiranye ngo ikivu yataruye ngo aho akijejeje simbasha hello asoni ngo nukuri asize umwana w'uruhinja ndamushyira mu banjye mubawe none se
wari bwabone ngiye maze kubibona hano wari bwabone umwana bavuze ngo bazamufasha ku rupfu rwa nyina amusize nta mukuru we nta murumuna wari we nyakama ni hatari cyane siritu nkaba babam ababyeyi abamama bapfa babyara agasiga gahinja ko ari kazima yego mu gushyingura noneho bavuga bateruye uruhinja mujye murusiga muri beriso mugende mushyingure mutahe avutandiza amahoro muramutse mwaramutse mwaramutse neza ewana ndishimye kabisa wacu wa mungu haki ya mungu ewana nda kubumviriza cyane kabisa n'umutaramu ejo nanashimira wakoze samoya ahubwo ikindi mbafashe mbasabe nimuzamuvuga nimero zanyu zanditse neza ziri oni yaduhamagaraho uzavuga ati 0 7 8 mu ruhubi kuko ewa ni ukuvuga ngo 0 7 2 3 tayari natwe rero tuba biba bigoye natwe tuba twarahereye mu wa 4 5 byagorana kukubwira ngo andika vuba vadere yego muba munakoze imyaka ari myinshi nimara kuvaho nongere muzivuge murete mpamagazwa n'abantu bashyashya zamani bakiri bashya ubu nkanye ndi mushya ewani urakaza neza kwishyizwa ku bindi bitangazamakuru bajya banyumva bajya banyumva ariko mwebwe ewani avuze ati reka nikurikire ariko ntihajye nzatakira nimero karibu urakaza neza mu muryango n'umuntu wakoye igikombe mu guhamagara ntabwo bandi ushobora ikibazo nimero zanjye rwose kabisa witwa ndere ahubwo mu mikarita mu nyandike zifitire kubura niki kubura niko sari oya ikarita wayibonye urayibonye nabihanirwa rwose amazina nitwa dusangira amahirwe ndarutse feregisi feregi bimeze bite ewana ndashima mukama oya nkunda kwemeza iyo rero uwapfuye arihuta tumvishije radiyo njyewe rwose buriya radiyo idutira ibiryo na bose yarabigerageje arambwira ati ibi ni ibicubaho yavuga ati akazi kawe karike yaranyirukanye arongera arangarura ibintu bye bitagenda amaze ati aba ni abahungu banjye baranganiza tukagenda neza tugapima tukanenga ibitagenda tukabivuga muriya radiyo ndayubaha cyane arandengana rwose njya nanga amapaka abantu bitwara neza ku bambasaderi baza batatu mena amatwi abo bana amapaka barayahabwa kuvuga ngo wabuze pake biragoye reka twigire muri topi umutima wa kimuntu se ashaka kwabaha inyamaswa mwabagabo mwe muri ibi bihe umuntu mba mbona ko urayishyira ashaka inyungu kandi ibintu byose ni yobu yobu reba ya ndirimbo yobu yobu niyari mana ye byose ni ubusa byose ni ubusa ibyo wakora byose igihe kizagera uvuge ngo uti ewana misa yidiye niniye gufashwa ubungubu ndi kumvikana hano mu bitaro nkora akazi k'uburwaza ariko wabonaga bose ngiye twaraganiraga igitabo cyiza nakibonye yari umuntu akubita umupira ewana afite ubushobozi bwo kuba yafata ikesi kajya mu kabari imodoka akayiparika abahungu bakayirinda bakamutahana ariko ubungubu ubungubu basigaye baramugeneye amazi mirigarama sinzi ukuntu nabimenye ariko avuze ati iyo ndagufasha abo nafashije bari kuza kongeraho ako bitewe n'ibubu yakoze nyine ibyo yakoraga ikareka buriya ngo umunyarwanda bivuga neza ngo akebe ugereye mugenzi wawe nawe barakakugerera kuko nuzaba mubaya izahora bitwitira mubaya kubeshya ni kubi 94 hano hari abapapa barwaye ariko abagore babo bararekuye yego bararekuye nta mutima wa kimuntu bagira ngo baze babasure ahubwo bagasayidirwa n'abandi ngo dushake umukozi azaza mu rwaza basamuha amafaranga ariko we naze ejo bundi hari uwo batuzaniye muganga ahubwira ati rero madamu w'uyu mugabo umugabo wawe ntago agitashye ahubwo ubungubu tugiye kuza tumukurikirana ngo ati ye ngewana ngo ndaje mushakira umukozi azamwitaho ibaze kabisa kandi ari umugabo we nawe yagumye ngo amurwaze amusindagize nkagiye kumushakira umukozi yabonye byari byarambiranye ariko 94 kora neza ukore witanga ubundi
ushije muri rozisitiru kavuga ngo ari nyange bimbayo byagenda gute ibi bintu ndi gukora mugenzi wanje ari nyange byambayo byagenda gute ibintu biri yubika bikiyuburura uwabikubwira ni komando urano niba yaguha ubuhamya agifite ipeti inyenyeri ko bamubitirije wacu asigagira andi muri ba bantu yabwiraga ati ngo kunywa ibiyobyabwenge kirazira kikaviririza ariko mbere agifite ya peti reka reka nawe buriya rero kwicisha bugufi nibyo bya mbere nanjye araho nagiye za Nyamata Bugesera buriya ingeso wakoze ukora iragutunda dukunda kwemeza ngo ari ibintu biba byakarande ariko 94 buriya abakeneye nibo batizerana ariko nagari bose nanjye araho nagiye Nyamata Bugesera ngiye gukora mu kazi ko mu rugo bose yari umusirikare yakoraga aho za Darifuru akamwa ngo uti uzaza ucungira mu mabuja neza umunsi naje nzaguhipeta ugororera ndakutuza kabisa ndavuga bose azagaruke ndebyo yambwiye ariko mabuja yarambwiye ngo Felix aranganiriza ambwira ati wahite tukaryama akagwa amafaranga wifuza ndavuga ati nibishoboka arambwiye ati ndakwirukana ewana nati umuntu telefoni WhatsApp kubera nanjye ndi umuntu ukuze nago narusenya ndabwiye bose ati mabuja ari kumbangamira ati sarakubangamira gute amwe ati ngiye nkorope mu mashambure kandi ibyo bintu nago mbyemerewe kandi aracyari inkuma aracyashoye gukora yaramuhamagara mwihaniza umva ngo wa musheri wanjye ibintu utangiye gukora kuba naraguhisemo nago ravutse ku isi uzongera gukora ibyo bintu ubuze uwo muhungu umubuze uburyo nago tuzashobokana yumvise ko namusanze yahise agenda mu rusengero baramusengera ngo shatani yaneye mu yitwike kuva ubwo yagumye hamwe nanjye naremeye turakorana ariko mbwira wa muntu wa munyacyo ukunda amafaranga mba narabikoze cyangwa akanera ibyo ubu nta nubwo naba nyikiriho buri umuntu rero niwe yirinda akijina naho kuba umuntu yagushyiramo kategori utazi vuga ngo ndanze ntago ivugamo ngo ndemeye ndanze ntago ivamo ndemeye cyane byaba byiza ariko nanone tugira umutima wo gufashanya cyane cyane dusayidirane ibyo ukoze rwose bizakugaruka uzafashwa n'umuntu utazi sawa urakoze cyane